Kigali Comedy, isoko y'ibyishimo. Basangwa mwibitindaho, si ngombwa ngo mu rugo rwacu twakire abashyitsi b'abakristo, wasanga aba ngaba iwabo ariko basenga. Abashyitsi bahire rero, murakaza neza mu rugo rwacu. Mboneraho kubwira abantu b'ikambere banzanire ku ntango, ngereze abo bashyitsi bamanure akavumbi, nyuma dutarama agati gaturika kandi kamere agaya kanyariri iryinyo. Kajyane mu myenda sha, nta soni kamere kanyariri iryinyo. Icyo dupfa ni umusisimu mudukarage asigaye ubundi twiyanure. Jesus! Bahire rero, tumva ikinyarwanda cyanyu kigoranye kucyumva, menya atari ikinyarwanda gisanzwe, wenda ari nk'ikirundi. Abikambere murebe ukuntu mungenza, nyuma manura akavumbi k'aba bashyitsi. Bashyitsi bahire rero, iwacu turatarama agati kagaturika akandi kakamera. Abikambere igihe tubategereje, ndasaba uriya mwana wo kubanga bw'ibyuma rwaba nzamuriye ku kazi ki keza kanogeye amatwi. Bashyitsi bahire, tubakiriye mu rugo rwacu. Ndagira ngo abe waje uhagarariye umuryango udusuye, tujye hejuru tuganire nk'abantu baziranye. Ndi Deriri mwene Gasabo, Gasabo ka Karangwa, Karangwa wa Mugari. Musanze ni mu rugo iwacu. Nta kibazo, nimwakire musome hano akavumbi, tuboneho kuganira tuziranye. Musome nta kibazo, iwacu urutoki ntirurateka, ikindi amasaka areze. Mwakoze nubwo birura. Nitwa Chupasoya, Chupasoya gakorokita gakorokita garuzi umwana w'akavumo narebe wagasima. Nubwo birura biraryoshye. None rero twari tuje gusabira iki cyana. Yego, urambwiye ngo waruje gusabira icyo cyana, mbona ukoze ku mwana, urambwiye nimba ari we. Bityo rero iwacu ntabwo dutanga ibintu birura nk'uko wabivuze, iwacu dutanga n'ibintu biryohereye. Inshuti yanjye muvandimwe, kugira ngo tuganire tuziranye, icyo cyana cyawe uragisabira nde? Narinje gusabira icyana cyanjye cyagize gutya kigwamo. Ubwo rero umwana narinje kumusabira niwe warumbajije, bamwita Alliance, kandi ndabizi neza ko iwe ridemu rihari. Urakoze cyane. Urambwiye uti waruje kumusabira icyana cyanjye. Iwanjye ngira abana b'abakobwa batatu, iwanjye mfite n'ibyana by'ingurube. Sinzi nimba uyu musore wawe ndeba w'intarumikwa waruje kumusabira icyana cyanjye cy'ingurube, wenda wasanga washaka ko yatangira korora ingurube. Ibyana byanjye by'ingurube kimwe nyigurisha 5,000. Ntabwo njye ibyana byanjye by'ingurube bitangira ubuntu. Byumvise nabi yuko makuru mu bindi takitaki zaba zari zabanje kugufata. Icyana mvuga uwo mwana w'umukobwa bita Alliance, ni umwana ufite kuri Ikintu tumukundira ntabwo tejo ajya azana, yewe nta n'ubushaza. Niyo mpamvu rero icyo cyara cyawe gifite ku mwototo turashize noneho wagira ngo ukimume kibashe kumva ibati. Turabona ko igihe kigeze, niyo mpamvu rero twari twaje kubagwiramo nk'amagengo yose yo ku gasima nk'uko nabikubwiye. Ngenekereje nkumva ibintu mbwiye, ndeke mu ndorere mwa bantu mwe, ndumva ibyo bano bantu bavuga atari ikinyarwanda, ngo kugwamo, ngo akavumo, ngo ndeka ngo yaramupofotse, idemu, ndumva atari ikinyarwanda. Muzehe Mapoze ase w'umwana, aba bantu ibintu barimo baravuga umuntu nubaha imbere yanjye mu myaka, murabyumva? Oya mwana, naho bavuga ikinyarwanda. Murimo murabyumvira ko Muzehe Mapoze ababwiye ati ntabwo ndimo kubyumva, muvuga ikinyarwanda twumva ibyo mukeneye. Ubu ntabwo turamenya ikibagenza, mwazinduwe n'iki mu magambo make? None warezembewe, ushatse kuvuga ko udashona? Ngira ngo niba mushaka kundengeza birarura. Yego, niba muratubwira ati birarura kandi biraryoshye, gusa iwacu tugira ubuki, inzuki z'iwacu ntizirasohoka mu mizinga. Mwagiye musome ibya nyabyo, tubwire ikintu kibagenza mu kinyarwanda cy'umwimerere cyacu. Ubuki wowe tunga ibyuma. Urakoze. Ikintu kitugenza nababwiye ko ari ugusaba umugeni. None rero uko byatangiye, byatangiye icyana cyanjye yagize gutya kibona umudemu wanyu. Naguciye mu ijambo, wakicara hasi tukaganira. Akavumo uyu mutipe akundana n'umusesi wanyu, aramwiyongoza, inzoga ziramufata, baduteye sitori kuri aho twari turi twese. Turagotwa mu kavumo, atubwira agira ati ndabona uyu mwana ndabona ahiye, sinamugotwa, murabona ko akubiye, afite buriburi, mbese afite deduwe yaje. Nkuko icyaro cyawe kinyungangira ngira ngo uracyumvise, afite nyasha ziradedera, amabono ni amatayi. Atubwira yuko igihe ari iki ngo turebe perewe, turebe na merewe, mu rwego rwo kugira ngo tutamusiga abantu, ajye yumva ibati. Mucaho mwifunika nimwe muravuga ntabwo ari ikinyarwanda, ntabwo turimo turabyumva. Muzehe Mapoze, nkawe ubwawe nge izabukuru zirarangiye, gira icyo uvuga nimba urimo urabyumva nk'umuntu mukuru. Mbega muhiza amayi niba basubiye ntabwo twabaho umugeni. Uyu bivuze ni se w'umukobwa, yagira ngo mbwire na nyirasenge mubaze uko twabigenza, twumve koko nimba tugendera ku byasi. Murakoze. Uyu muryango ndabona tutari dukwiye kuba umugeni, ariko bitewe n'uko umukobwa wacu ari indaya, bamujyana tutazabona n'imyenda ruhari. Banoga rwese amigo wampaye inka, nyirasenge ati umukobwa ni mumujyane, ubwo ntazi nimba nyirasenge koko yarareze umukobwa. Ndagira ngo mbaze basaza be mwumve icyo babivugaho. Twebwe uno muryango ntabwo twaha umugeni wacu, umukobwa wacu yararezwe, twamugaburiye imyungu, tumugaburira imbetezi byose. Ubwo urumva rero ntabwo twamuha bino birara batazi n'ikinyarwanda rwose. Reba banze bavuga ikinyarwanda ubone ko baha umugeni. Aho abantu bangana gutya bavuga bangana batya. Musaza ati mu bantu bangana batya habuze umuntu uzi ikinyarwanda, Ngo azasabe kuko nimba mushaka umugeni. Ngewe ikinyarwanda kizi abasa. Murakoze. Biraryoshye. Murakoze. Baca umugani mu kinyarwanda rero ngo ukwimye inkweto abakurinze umunuko, kandi ngo n'ukwimye ibishyimbo abakurinze imisuzi. Kandi nkubwiye buriya hari igihe ututanyaho, kandi abandi bakavuga ngo ubuze inda yica umuti. Ikinyarwanda cyanjye cyari icyo. Turashize none. Nakubita imbwa dore umuseke. Reka reka bibibaho mba nkubise Ariko Daddy, namwe mwabisanze babwiye kwiyikanira shit. Gusa murabona muzanyigira. Umva aragenda nanjye ndagenda. Ugeze aragenda nanjye ndagenda. Ariko se ibi ni ibikira tujye kubagarura. Yatanyica tujye kumuzana. Tujye kubazana we. Yara we.